Ariko urabona ko biri kugenda basi, bigenda. Ah, biragenda gake gake. Bagenda gake gake. Wabara nk'abakiriya nka batanu ku munsi? Batanu bo baba barimo. Baba barimo. Ariko urabona ko yenda ukicara mu rugo n'ubu ngubu ubona ko hajemo itandukaniro cyane. Itandukaniro ryo ririmo. Umuntu yenda ayishatse ari nko mu rugo, yenda wamuzanira yakubwiza nka size, umwenda we wawuzana? Yego, nawubona nkawumushyira. Wowe wabaha nimero yawe, bashaka kuri iyo myenda bakakubwira, bakanabo bakaza baza kuyitaba, tukaguteza imbere. Nimero yanjye ni 079. 079. 64. 64. 51. 51. 57. 57. 5. Amazina ni nde? Ni Umutoni Noriyati. Yabona kabisa bakugoboye, baze bakugurire. Ni mu subscribe kuri Kamba wanyu. Uyu munsi turi mu murenge wa Gahanga, twatembereye mu isoko ahari hazwi nka Kiyanja hatarubakwa, ariko umunsi urabona ko hubatswe, ibintu bimeze neza. Twagiye kuvugana n'abantu bahakorera ngo twumve ukuntu ibintu byose byagenda. Baranyagirwaga mbere, ariko uyu munsi ntabwo bakinyagirwa. Imyenda ntabwo bayicuruzaga, ariko ubu ngubu nabyo byariyongereye, imyaka yabo ntabwo inyagirwa. Uyu munsi tugiye kumva ukuntu iri soko icyo ryabazaniye cyangwa se ahantu ryagiye ribahindura. Uyu munsi ndi kumwe n'umukobwa waho, ahacuruza imyenda myiza. Wamugeraho aratanga nimero yiwe ku buryo mwajya mumuhamagaraho akabagezaho n'iyo myenda cyane. Bimeze bite, bimeze sister wanjye? Imeze neza, nta kibazo. Bimeze neza, ntarebe. Imeze neza. Ndi kuvugana nande? Na Nuriyati. Ah? Nuriyati. Biragenda neza? Ndagenda. Nawe uri mu bantu bakorera muri iri soko rya Kiyanja? Yego. Wabonye iryiza byo kuba barabubakiye isoko ari ibihe? Byiza nyine, iri soko ryo twari turikeneye, kuko nyine nawe urabyumva, mu gihe cy'imvura natwe ducuruza imyenda bigoranye. Mutasanga wenda? Amasaha ntarengwa y'abacuruzi bo mu isoko ni saa 3. Saa 3. Ubona bigenda kuruta mbere nk'uko byagendaga se? Ntabwo ari neza cyane, kuko nyine isoko ni rishya. Abantu ntabwo baramenyera neza. Baramenyera. Ubona ikitagenda cyane ari ikihe? Ni imyaka cyangwa ni ibicuruzwa cyangwa ni iyi myenda niyo itagenda cyane? Imyenda, kuko nyine ibicuruzwa byo byari bihari kuva na kera. Imyenda, kuko nyine isoko ritari ryarubatswe, ntabwo yari ihari. Uyu munsi ushobora kuba wabona nk'abakiriya benshi cyane kuruta abo, cyangwa mbere niho abakiriya benshi bazaga cyane? Mbere nibwo bazaga cyane. Akanya ubaye nk'umuyobozi, nk'ikihe kintu wahindura ubona kitari kugenda neza muri iri soko? Nyine ikintu kidatuma tudakora ni abazunguzayi. Abazunguzayi bari hanze? Yego. Banze kuza nabo ngo bajye baze bagure ikibanza. Ikibanza cyangwa gihagaze gute? Ibibanza byo ntabwo mbizi. Ntabwo ubizi? Yego. Ariko ngo bavuga ko bihenze cyane. Birahenze, ariko ntabwo ari cyane tu. Ariko iminsi yose murakora cyangwa hari iminsi mugeramo ntimukore? Turakora. Eh? Turakora. Ariko abakiriya nyine nabo baza gake gake, bigenda gake gake. Gake gake, ubwo nibamenyera hari bazajya baza. Umaze igihe kingana gute ukorera muri iri soko? Njye naje mu kwa 10. Ubu ngubu ngiye kumara amezi 3. Amezi 3. Ariko ubona basi ko ari ahantu have hamwe ujya cyangwa n'ahandi uva winjira mu handi hantu basi? Yego. Cyangwa ubona hari cyarimo imbogamizi nyinshi cyane? Ntabwo ari nyinshi cyane, ariko akantu ko kumenyera ko nikaza, ibintu ndakeka bizagenda neza bitewe n'uko mbibona. Gusora ubona byihuta se, cyangwa se ntabwo mucyumva imisoro cyane, ntabwo muri kubyumva cyane? Byo turabyihutisha kandi tukanabyitaho. Muba muri mu makoperative cyangwa n'ubundi muba mumeze gute? Koperative arahari. Cyangwa n'ibimina cyangwa se amatsinda amwe n'amwe? Byose tubijyamo. Ariko mbona ko uyu buzima bwagiye buhinduka cyane. Yego. Wishimira ikiri soko ku buryo abayobozi bagiye babishyiraho, cyangwa iyi leta y'u Rwanda nziza ihora idushishikariza ibintu, wayivugaho nk'iki kintu cyagiye bakorera ukabona habaye impinduka nyinshi? Byo nyine igikorwa bakoze cyo kutwubakira isoko cyo cyabikoze ku mutima kandi byaradufashije, kuko njye naratangira kuza gukorera hano muri iri soko, nari nicariye mu rugo tu. Wari wicariye mu rugo. Naratangira kuza gukora kubera ko nta soko nyine nabonaga nakoreramo. Ucuruza ubuhe bwoko bw'imyenda? Mpagaze. Ucuruza amangazi. Ukorera hano muri iri soko, ni iyihe myenda uri gucuruza muri iyi minsi? Imyenda ncuruza iri hariya imbere. Okay, nta kibazo, wagenda ukayitwereka ntarebe. Uhereye kuri iyi mipira n'iyanjye nangahe nyuma ayo mapantaro nayo ni ayanjye. Aya mapantaro aba ahagaze gute? Iyi ngiyi igurisha 12 yonyine. 12? Yego. Iyi kabutura ihagaze gute? 10. Eh? Ikabutura ni 10. Uyicuruza? 10. 10? Yego. Aya matisheti yo ahagaze gute? Ni ay'abahungu n'abakobwa? Ni ay'abahungu, ariko nyine n'abakobwa bariyambarira. Bariyambara. Yo bahagaze gute? Iyo ni 7000. Ukomeze nawe imbere. Iyi sengeri bihagaze gute? Iyo ntabwo ari iyanjye. Ariko urabona ko biri kugenda basi, bigenda. Ah, biragenda gake gake. Bagenda gake gake. Wabara nk'abakiriya nka batanu ku munsi? Batanu bo baba barimo. Baba barimo. Ariko urabona ko yenda ukicara mu rugo n'ubu ngubu ubona ko hajemo itandukaniro cyane. Itandukaniro ryo ririmo. Umuntu yenda ayishatse ari nko mu rugo, yenda wamuzanira yakubwiza nka size, umwenda we wawuzana? Yego, nawubona nkawumushyira. Wowe wabaha nimero yawe, bashaka kuri iyo myenda bakakubwira, bakanabo bakaza baza kuyitaba, tukaguteza imbere. Nimero yanjye ni 079 079 64 64 51 51 57 57 5. Amazina ni nde? Ni Umutoni Noriyati. Yabona kabisa, baguboye baze bakugurire, ni mume cyangwa ko afite imyenda myiza cyane, kandi ndizera ko ibintu byose bizagenda neza, kandi byagaragaye kuri gucuruza imyenda myiza. Urabona ko umwaka wutangiye ute? Umwaka nawutangiye neza. Nawutangiye neza. Urabona wabonye umwaka utangiye ute? Urabona ko umwaka wawurangije neza. Uyu munsi noneho urabona nk'izihe ngamba ufite muri uyu mwaka? Ingamba mfite muri uyu mwaka ni ukwagura business, kubera ko ndi mushya mu isoko. Nshaka ko ibintu biva ku rwego rumwe bikagera ku rundi. Mu bintu ukeneye se, nta mugabo ukeneye muri ibyo ngibyo? Oya, nta mugabo. Ukishakisha. Ukishakisha. Ibyo bintu by'umugabo bizaza nyuma. Kubera icyo wumva utamuvanga n'umugabo? Namuvanga n'ibingibi se? Wenda ukabikorana ufite n'urugo wenda. Ibyo ntabwo byankongera. Ntabwo byakongera. Ntabwo mba mbitekereza. Iyo umuntu avuze ngo ubukene, wumva icyo? Iyo umuntu avuze ngo ubukene. Ubukene? Ko ndumva nko kutagira ikintu mbega. Kutagira ikintu? Mbese umuntu aba umukene abishaka cyangwa umuntu arabiharanira?